Ndabasuhuje munyemerere tunyure muri aya makuru avuga ko impuguke za Loni zashyize hanze raporo ivuga ku bacancuro bo muri El Salvador bari mu ntambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aba bacancuro bakaba bagera mu burasirazuba bwa Kongo cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo baciye ku kibuga cya Mico Ndadaye aho ngaho ni Bujumbura mu Burundi. Ndabasuhuje rero mbaha ikaze muri aya makuru, tugiye kunyura muri iyi raporo gatanu kuri gatanu tuyinyuremo turebe ese abo bacancuro baje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ruhe rwego, mu yahe masezerano, byose ni muri aya makuru. Icyo usabwa ni ukunkurikira kuva dutangiranye kugeza dusozanyije, ubundi nkakuvira imuzi n'imuzingo ku by'iyi raporo y'abo bacancuro muri El Salvador. Niba uri mushya rero hano kanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane gatanu kuri gatanu. Raporo nshya y'akanama k'impuguke za Loni kakaba kavuga ko kabonye raporo ivuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yashyize hanze amakuru arambuye ku mikoranire n'uruhare rw'abacancuro mu ntambara yo mu burasirazuba bwa kiriya gihugu. Iyi raporo igaragaza ko imitwe y'abacancuro itanga ubufasha ku rugamba, kwita ku bikoresho birimo indege z'intambara, ikanaha ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imyitozo ihambaye yo gukoresha drone, radare, kurwanira mu mashyamba y'inzitane, gukusanya amakuru y'ubutasi, gutegura urugamba, itumanaho rihambaye no gutahura umwanzi. Nubwo ubu bufatanye buhari kandi bumaze igihe, impuguke za Loni zigaragaza ko ubufasha hagati y'ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'imitwe y'abacancuro bwahuye n'imbogamizi kuko hagaragayemo akajagari kenshi katewe no kutamenya gutanga amabwiriza n'iyubahirizwa. Abacancuro b'abanyamahanga bafite ibirindiro bikomeye Ikisangani, Kinshasa, Walikale, Karemi muri Tanganyika na Kindu muri Maniema. Amakuru n'ubuhamya bitandukanye byemeza ko bakomeje kugira uruhare rukomeye mu rugamba rubera mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Muri Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru no mu mujyi wa Baraka muri Kivu y'Amajyepfo, abacancuro b'abanyamahanga bahaye imyitozo imitwe ya Wazalendo, imyitozo ihambaye. Iyi myitozo yarimo uburyo bwo kumenya aho umwanzi aherereye no kuyobora drone z'ubutasi. Ubuhamya buturuka mu mitwe ya Wazalendo bwemeza ko abatoranyijwe iyi myitozo ari abize. Iyo barangije imyitozo abenshi bajya ku rugamba kwifatanya n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bamwe muri bo bahabwa imbunda za mudahusha kugira ngo babashe guhangana na AFC M23. Mu bahawe iyi myitozo harimo abarwanyi bayobowe n'abafatiwe ibihano na Loni barimo Gordon Shimarey uyoboye umutwe wa NDCL ukorera muri Walikale, ndetse n'ab'umutwe wa CNPSS bayoborwa na William Yakutumba. Ibitero bikomeye muri Kivu y'Amajyepfo hagati ya Mutarama Werurwe na 2026, abacancuro bifatanyije n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mirwano ikomeye yabereye muri Kivu y'Amajyepfo, bijyana n'ibitero bya drone n'ibyo ku butaka byagabwe mu bice bitandukanye birimo komine Minembwe n'inkengero zayo. Muri iki gihe imitwe ya Wazalendo yategetswe kuva mu bice by'imisozi miremire muri Kivu y'Amajyepfo, hahise hinjira umutwe w'ingabo zidasanzwe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uzwi ku izina rya Hibu, ndetse n'abacancuro bo mu mitwe itandukanye b'abanyamahanga. Abacancuro ntiboherejwe mu bice byose kuko hari aho batangaga ubufasha bwihariye mu bikorwa bikomeye birimo guhuza ibitero by'imbunda ziremereye, ibya drone ndetse n'ubufasha mu bijyanye n'ubutasi. Boherejwe kandi mu mijyi irimo Uvira muri Mutarama 2026. Ku itariki ya 1 Gashyantare 2026, ibitero byinshi bya drone byagizwemo uruhare n'abacancuro b'abanyamahanga byagabwe ku birindiro by'umutwe wa MLDP Twirwaneho muri Minembwe. Hagati y'itariki 2 n'itariki 8 Gashyantare, imitwe y'abacancuro niyo yafashije abasirikare bo mu mutwe wa Hibu kwisubiza igice cya Point Zero gifatwa nk'amasangano y'inzira zijya mu mujyi wa Uvira, Baraka na Minembwe.
Raporo ya Loni ikomeza ivuga ku masezerano y'ubufatanye bw'imyaka 5 leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagiranye na Eric Prince. Eric Prince akaba ari umuyobozi mukuru w'abacancuro muri Amerika witwa Blackwater. Mu Ukuboza 2024 uyu munyamerika uzwi cyane mu buyobozi bw'imitwe y'abacancuro irimo Blackwater, Prince yiyemeje guha ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubufasha bwa gisirikare no kugenzura umutekano w'ibirombe by'amabuye y'agaciro mu bice bitandukanye by'igihugu yifashishije abacancuro be. Muri Kamena 2025 ikigo cya Prince gifite icyicaro gikuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyitwa Quantum Global Consulting cyandikishije ishami rishya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kiryita Quantum Global Consulting Africa. Quantum Global kandi yandikishije ikindi kigo gishya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyiswe Vactus Global kiyobowe na Christopher Sorot ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa na Amerika. Uko rero amakuru akomeza avuga ko amasezerano ya Vactus Global yagiranye na Minisitiri y'Imari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ayiha inshingano yo gufasha leta kongera amafaranga amabuye y'agaciro yinjiriza leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kurwanya ibikorwa by'amagendu by'amabuye y'agaciro ku mipaka, ruswa n'inyerezwa ry'imisoro. Niba rero mubyumva neza muri kumva ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itizera igisirikare cy'iki gihugu, polisi y'iki gihugu yahisemo gukorana n'abacancuro mu rwego rwo gukusanya imisoro, kurinda ibirombe. Ibyo byose byakorwaga n'igipolisi cya Kongo ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aricyo FARDC, ariko izo nshingano zose guhera Mutarama 2026 zambuwe icyo gisirikare n'igipolisi bihabwa abacancuro bo muri Blackwater bahagarariwe n'umuherwe Prince. Mu mpera za Mata rero 2026 Minisitiri y'Imari yatangaje ko yashyizeho umutwe udasanzwe ushinzwe kurinda ibirombe by'amabuye y'agaciro usimbura abasirikare n'abapolisi bari basanzwe babigenzura. Impuguke zigaragaza ko hari aho uhuriye na Vactus Global. Impuguke za Loni kandi zivuga ko amasezerano ya Vactus Global na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarimo ibanga rikomeye rya gisirikare, aho iki kigo cyahawe inshingano yo gukaza umutekano ku mipaka cyane cyane hafi y'u Rwanda na Zambia. Ayo masezerano kandi ateganya ko Vactus Global izajya iha igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inama zihariye zijyanye no kugura no gukoresha indege z'intambara ndetse no gushaka abanyamahanga bahoze mu gisirikare kugira ngo barwanire leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Intego nyamukuru y'aba bacancuro ni ugufasha igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC kugira ubushobozi bwo kurwanya u Rwanda binyuze mu bikoresho, ikoranabuhanga rihambaye, mu myitozo idasanzwe ya gisirikare, mu bujyanama no mu kugishakira intwaro zigezweho. Mu mpera za 2025 umwe mu bakozi ba Vactus Global ni cya kigo rero cya kabiri cyashinzwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishinzwe n'umuherwe Michael Prince, yamenyesheje izi mpuguke ko bitewe n'urugamba rwakajije umurego intego y'iki kigo yahise ihinduka cyangwa yarahindutse, gishyira imbaraga mu ntambara aho kwibanda ku birombe by'amabuye y'agaciro. Muri Gashyantare 2026 undi mukozi wa Vactus Global yasobanuye ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yitabaje iki kigo mu gutegura umugambi wo kwisubiza umujyi wa Uvira wari wafashwe n'abarwanyi ba AFC M23, ndetse ko hari abakozi bacyo boherejwe muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bawushyire mu bikorwa uwo mugambi nyine wo kwigarurira Uvira. Icyakoze mu kiganiro izi mpuguke zagiranye na Sorot muri Werurwe 2026 yahakanye yivuye inyuma uruhare rwa Vactus mu ntambara, avuga ko mu masezerano impande zombi zagiranye hatarimo kujya ku rugamba. Nyamara raporo yemeza ko abatangabuhamya batandukanye barimo n'abakozi ba Vactus berekana ko ariwe wari ufite inshingano zo guhuza ibyo bikorwa byose bya gisirikare.
Abacancuro 300 baturutse muri El Salvador. Nkuko natangiye mbabwira ku bacancuro baturutse muri El Salvador. El Salvador ni igihugu cyo muri Amerika y'Amajyepfo. Ikindi gice gikomeye kigaragazwa n'iyi raporo ni uburyo kuva muri Nyakanga 2026 abahoze ari abasirikare n'abapolisi muri El Salvador bagiye boherezwa imbere ku rugamba rw'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo na AFC M23. Mu ntangiriro aba bacancuro bagombaga kujya batanga ubufasha mu bijyanye no kwita ku bikoresho bya gisirikare biri mu mijyi ya Kisangani mu ntara ya Chopo, gusa nyuma bahinduriwe inshingano boherezwa muri Walikale, Baraka na Karemi. Impuguke za Loni zasanze iki kigo cyitwa Importación de la Producción Americanos, sinzi niba mbivuze neza, icyo ni cya kirimi cyo muri El Salvador. Rero icyo kigo rero kikaba cyaragize uruhare rwo guhuza ibikorwa byo gushaka muri El Salvador. Abacancuro barenga 300 bari biteguye kujya mu ntambara mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Iki kigo cyanditswe muri El Salvador, nyiracyo akaba Jones Emilio Velasco Alfaro wavuye mu gisirikare cy'iki gihugu afite ipeti rya koloneli, ndetse na Rodrigo Antonio Tejado Elivarengari wari ufite ipeti rya Liyetona. Abacancuro benshi bavuye muri El Salvador bahawe amasezerano y'umwaka umwe yatangiye kubahirizwa muri Nyakanga 2025. Buri wese yasinyiye amafaranga angana n'amadolari 4,225 azajya ahabwa buri kwezi. Impuguke za Loni zivuga ko bamwe muri aba bacancuro basuye muri El Salvador amasezerano yabo atarangiye bitewe n'ubukererwe bwabaye mu kubishyura imishahara yabo. Ni ukuvuga ngo leta ya Kongo yabejeje kubishyura birangira itayabahereye igihe, bazinga utwabo basubira iwabo muri Amerika y'Amajyepfo. Leta ya El Salvador rero ikaba yaramenyesheje izi mpuguke za Loni ko itari izi ko abenegihugu bayo bagiye mu ntambara muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, kandi ko nta burenganzira yigeze itanga bwo kubohereza. Niba rero mwumvishije iby'iyi raporo, leta ya Kongo ikomeje kwizirika ku bacancuro nyuma y'abacancuro muri Armenia twabonye banyuze hano mu Rwanda. Ubu ngubu itangiye kwataka El Salvador inyuze mu kigo cy'umuherwe witwa Eric Prince, ariwe nyiri Blackwater, akaba ari we nyine ubafasha kujya kubashakira abo bacancuro bose. Gahunda ikaba ari ukurwanya M23 ndetse no kurwanya u Rwanda. Ni ibintu byumvikana, ni ibintu bigaragara. Ni ukuvuga ngo leta ya Kongo nta mwanya wo gutubusa cyangwa wo gupfurusha ubusa, ngo irahagarara mu bijyanye no gushaka abacancuro, ntabwo izigera bihagarika. Nyarukira muri komenti utubwire kuri iyi raporo icyo wumvishijemo. Ese iyi raporo iravuga ku bacancuro, ariko se u Rwanda rwo rurasabwa iki? U Rwanda n'ingamba z'ubwirinzi njyewe ku bwanjye mbona ahubwo bakazongereye, kubera ko leta ya Kongo niba igeze aho ishaka abacancuro imihanda yose, bivuze ngo tugomba kuba turi maso. Nyarukira rero muri komenti nawe utubwire uko byumva. Niba uri mushya kandi ukande subscribe kugira ngo dukomeze tujye twibanira umunsi ku wundi.